Ndagushuhuje cyane, ndagushimiye cyane wowe unkurikira kuri YouTube channel yanjye. Muri ino video ngiye kukwereka uburyo wafunguramo TikTok inyarwanda ihemba nawe ukajya ukorera amafaranga. Hari abantu bagiye banyandikira barambwira ngo ese TikTok z'inyarwanda zirahemba? Ese ni ubuhe buryo? Noneho abantu benshi bagiye banyandikiye bambwira ngo wanyeretse ukuntu ufungura TikTok international. Ariko muri ino video ndibuze kugusobanurira TikTok inyarwanda ukuntu irusha TikTok international guhemba ku muntu uri mu Rwanda. Yego, ndibuze kubigusobanurira cyane, ndagusabye ujye kureba video kugeza irangiye. Ikindi kintu ndibuze kuvuga muri ino video, ndaza kukwereka uburyo ushobora gufata amafaranga yawe wakoreye kuri TikTok ukanayabikura. Ikindi kintu ndibuze kuvuga muri ino video, ndaza kuvuga uburyo ushobora gushaka followers mu buryo bworoshye cyane ukahita ubabona followers. Ikindi ndavugaho ni uburyo ushobora kubona followers 10,000 cyangwa followers 1,000 ugatangira guhembwa. Ndagusabye niba ari ubwa mbere ugeze kuri no YouTube channel yanjye, ndagusabye ukande subscribe, like, share and comment. Ndagusabye mugiye kubana muri no video. Nitwa Besigye David, bahaye kazi. Ukeneye kuzamura channel yawe, ukeneye kuzamura YouTube channel yawe igatangira guhembwa mu gihe gito cyane, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, X, ubwo ariyo mvuze ngo X, ndetse na Spotify n'izindi mbuga nkoranyambaga zose bigufashamo. Aka kanya nje kukwereka uburyo wafunguramo TikTok international, TikTok y'inyarwanda ihemba kandi ukajya ubona amafaranga ya kuri TikTok mu buryo bworoshye bwose. Twagiye step by step. Mbere na mbere ugomba kuba ufitemo ino application yitwa TikTok. Hari nujya kuri hano kuri Play Store, hano kuri Play Store ukaza ukandikamo ngo TikTok, ugakora search, hazazamo TikTok nyinshi. Ariko reka nkwereke, urabona ko hajemo ngo TikTok Lite, ngo data safe, TikTok, ngo TikTok live warp, TikTok studio n'ibindi. Ariko uzaza ureba ino application yitwa TikTok gusa, iyi ngiyi uzasanga ifite megabyte ziri hejuru y'ijana, mu gihe izi ngizi zifite megabyte 13, kilobyte 200. Okay, uzaze udownloading iyi yitwa ngo TikTok, ngiyi dore ngiyi. Okay, aho uzayimenyera ni gutya imeze TikTok ugomba kuzaba ufite muri telefone yawe. Abantu benshi bafite ngo TikTok Lite ntabwo izo ngizo zikora. Twagiye uzahita ukanda kuri no TikTok noneho. Okay, urangiza uhite uza ukananonetse ngo profile. Okay, reka tuvuge ku muntu wayidownloadinze ku muntu wari usanzwe ufite TikTok n'umuntu utasanzwe uyifite. Mwese tugiye kugendana step by step. Okay, twagiye. Noneho ikintu uzakora mbere na mbere gufungura TikTok, ucahanga handitse ngo add account, ugakanda. Wamara kuhakanda ukaza ahangaha, mu gihe mbere na mbere ugiye ufite email, reka tuvuge ngo tugiye gukora sign up. Ubundi uzakana kuri kano kantu kari hano aka kari nuza kitwa sign up. Reka dusubire inyuma gatoya, Okay, uzakana hano hejuru nyine, mu gihe ngewe kwa ko mfite TikTok isanzwe, reka wenda uciye hano ku dukoni dutatu. Uzakana hano ku dukoni dutatu, ujye hano handitse ngo ego, ujye hano uzakana ku dukoni dutatu, ujye hano handitse ngo setting and privacy. Numara kwakanda uze hano handitse ngo logout cyangwa switch account, uze ahangaha n'ubundi higuhanga. Byose ni kimwe n'umuntu usanzwe ufite TikTok. Okay, ukimara gukanda ahangaha uzahita ujye hano handitse ngo, urabona ko hano hejuru bivuga ngo sign up for TikTok. Uzahita wakanda ujye hano ngo continue with Google. Okay, ahangaha ikintu uzakora uzahitamo email ushaka kujya gukoresha kuri iyo TikTok. Uzaba warayifunguye email yawe. Niba ushaka kumenya uburyo wafunguramo email yawe, nabyo nzabigufashamo. Okay, uzahita uhitamo email yawe, ukavuga ngo ngiye kwifungura hano. Nimara kwakanda negereze gatoya, bazambwira ngo kiramo itariki n'ibindi byose, nkore next. Okay, nimara gukora next, tuye gushyiramo, niyo mpamvu rero byanze nshyiramo 2 karindwi, kuko
okay. Ahangaha bazambwira ngo nshyiremo izina. Okay, bari kumbwira ko ndimo ndafungura email, bazambwira ngo nshyiremo izina nshaka gukoresha, ariko sinshaka gufungura kuri ino email n'ubundi. Okay, ni kuriya. Noneho numara gufungura TikTok yawe umaze kurangira neza, yahise igeramo, dore ni iyi ngiyi. Hari ibintu mwubaka kanya, hari ibintu byinshi bidafunguyeho. Ikintu uzakora, urabona ko TikTok yamaze kugeramo, ifite followers 0 n'ibiki byose, ariko dore kugira ngo TikTok yawe ijye ibona amafaranga, noneho step by step twagiye. Noneho nari maze kuyifungura kuriya nyine, ikintu ukora next, ukagenda wuzuzamo ibintu bakubwiye. Iyo ugeze ahangaha, ikintu ukora uhita uza ahangaha ugakara kudomo dutatu. Urabona ko ngiye TikTok yanjye ifite ikintu bita balance. TikTok yawe niba idafite balance ahangaha, umenye ko iyo TikTok yawe itazigira kwinjiza amafaranga. Uzahita noneho kandi hano handitse ngo setting and privacy, uhakande. Numara kwakanda uza hano handitse ngo account, uzahakanda. Numara kwakanda uzaza hano handitse ngo account information, uzahitamo uza mbere na mbere kugira ngo TikTok yawe izabe ifite umutekano. Ahangaha uzaza ushyiremo nimero ya telefone yawe, weme ukore continue. Kandi ugomba gushyiramo nimero ya telefone itagize ikandagira utigeze ufunguzaho TikTok na mbere. Yego, numara kwishyiramo ukore continue, bakoreze nuza kode uyishyiremo. Ngeri sinshaka gushyiramo ino nimero, niyo mpamvu usubira inyuma uze ahandi hantu hitwa ngo password. Uzaza kuri email yawe, bazakoreza kode. Wenda reka iyo kode bayinyoreze kuri email. Njye kuri email ndebe. Kuri email okay, kanjye kuri email ndebe iyo password. Okay, dore email, dore password ngiyi. Ahangaha ugomba dore ya password ni iyi ngiyi. Iyi no mibare ushaka kuyikandaho ukayikora copy, cyangwa ugahita ukanda hano handitse ngo verify email yawe, ugahita bikugezayo. Ariko reka nza muri paste ya nuza, bahita bambwira ngo ngaho creating a password. Ugomba creating a password ifite character 20. Dore wenda nk'urugero nandike ngo wenda David. Ugomba nyine ndimo ndabaha urugero arubase 123 urabona ko character zanjye urabona ko zise zijyaho. Yego, harimo capital letter, small letter, izi arubase n'imibare bigata byuzuye. Ngiye sinshaka kuyikoresha rero. Okay, nindagiza ikindi kintu uzaza gukora, uzatuzana handitse ngo passkey. Nayi uyikore setup list. Iyi passkey ni handi ukoresha urutoki rwawe. Okay, ikindi kintu uzakora, ikindi kintu uzahita ukora, sorry barimo baramamagariramo. Ikindi kintu uzahita ukora, video ndabona igiye gutinda. Uzahita ukora icyo bita switch business. Uzahita ubihuza, numara kubihuza ukore next. Ndimo ndihutamo kugira video itaza kubarambira nyine. Ukore next, nurangiza ibigeho. Ikindi kintu, dore ikindi kintu nyamukuru, uzahita uzana handitse ngo privacy. Aka kantu kawe ntuzagafungure ngo kabe on gutya, uzakareka kameze kuriya, uzakareka kari off uko guko. Yego, noneho ikindi kintu uzakorana none, uzahita uza nicyo gihe ushaka kugira ngo ubone followers benshi. Noneho uzafata abantu, uzaza ahangaha tuno tuntu twose tugire on. Numara kutugira on, uzana handitse ngo friend, n'utu twose tugire on, utu twose utugire on. Yego, ariko njye sinshaka kubijyamo cyane. Iyi niyo ndimo ndabakorera nyine. Ikindi kintu uzaza hano handitse comment, abantu bazaba batanga comment nta kibazo. Yego, hashtag nta kibazo, like message abantu bazaba bahita bakwandikira. Ushobora kwemeza amahanga kuvuga ngo abantu bazaba banyandikira ni abantu bafollowinze muri hano.
followers, abantu na followinze n'abantu ba followinze, cyangwa kuvuga ngo buri muntu wese ajye yinyandikira, biterwa n'uko wowe ubishakamo. Okay, hano ikindi kintu nzahita nkubwiramo ni ahangaha niho okay, video iri use content nyine nta muntu wemerewe kugukoreshereza video. Ikindi kintu nanone hano nuzo ukavivura kano kantu kakaba kameze gutya, uzaba uvuze ngo video zanjye nzaza na uploadinga abandi bantu bajye babasha kuzidownloadinga, ariko nugafunga nk'uko nguko, uwo muntu ntabwo yareba video yawe, yamara kuyireba ariko ntabwo yemerewe kuyidownloadinga. Ikindi kintu nanone wakuranga abantu ugomba kubemera bakajya bakandira like kuri video zawe. Yego, ikindi kintu uzakora ahangaha ni uguhita uza favorite nazo ukazifungura. Yego, kakantu kameze nk'agakabutura nyine bakajya bazikandaho. Post views nazo ukazirekura nta kibazo. Yego, wangiza ukaza hano profile views nazo ukazirekura. Okay, ikindi kintu uzakora ahangaha bizaba birangiye, uzahita uza hano handitse ngo noneho uzahita uza yego. Okay, permission security uzakora icyo bita two step verification. Ahangaha two step verification wemeza byibura utu tuntu tune twonyine, aka katarimo. Yego, ahambere ni ugushyiramo telefone yawe, ahakabiri ni email, ahagatatu ni ya password yawe yindi twari turimo turashaka creatinga cyagiye mu kanya. Yego, nayo uzakora turn on byose two step verification ifunguke. Ubwo account yawe uzaba irinzwe, nta muntu wayiba, nta n'umuhaka wayihakinga. Ikindi kintu uzakora ahangaha uzahita ukora save login. Niba telefone uzaba urimo urakoresha, niba telefone yawe uzaba urimo urakoresha telefone yawe ahangaha nyine, niba telefone uzaba urimo urakoresha azaba ari yawe, uzakore save nyine kugira ngo igihe cyose winjiye kuri TikTok yawe batajya bakubaza password. Ariko mu gihe uzi ko iyo telefone ari ubwa mbere uyikozeho kandi utazongera kuyikoraho, ntuzakore save. Yego, ikindi kintu uzakora ahangaha ni ukora manager. Ahangaha ni ahantu ushobora kurebera abantu binjiye muri account yawe. Ahangaha ni ukureba abantu telefone ukoresha muri nuza yawe niko bimeze. Ahangaha security check up. Okay, naha hose urabona ko telefone nayiriho, two step verification nayiriho, passkey nayiriho. Ibyo byose ugomba kuzabikora kugira ngo TikTok yawe ibe yujuje ubuziranenge neza. Ikindi kintu ahangaha uzakora help friend. Okay, ni ibyo ngibyo. Reka tuhite tugenda noneho tujye. Okay, uzahita usubira inyuma noneho. Urabona ikintu kizaba gisigaye ahangaha ni ukugira ute, ahangaha noneho ni ukumenya ngo ni gute nabona amafaranga. Ikintu icyo uzakora we, reka mpite njya kuri nuza TikTok yanjye nsanganwe wenda. Reka njye kuri TikTok yanjye nsanganwe switch. Okay, ukariyo njyaho. Yego, muri hangana gatoya turimo turagera kuri TikTok yanjye. Okay, dore ni ngiyo. Noneho kugira ngo TikTok iguhembe, yego, kuri babantu mwihanganye mukabona ko video igeze mu minota 13, kuri babantu noneho dore kugira ngo TikTok iguhembe noneho icyambere igomba uyu muntu uri kumamagara cyane. Reka banze mfunge nimero yanjye kugira ngo batojya kumamagara. Aha yarambwiye ngo mwihangane gatoya ngo uri ku kazi ko nshaka kwifotoza amapika. Okay, reka mitingira mite mbanze mboroke nimero yanjye kugira ngo nta muntu wongera kumamagara. Nawe ntuzaba ushaka ko nta muntu uguhamagara, uzakanda iyi kode create akanyenyeri 21. Yego, ni guta 174 guta wite uforo uboroka. Okay, iyi kode nshyizemo nta muntu wamamagara, ariko njye nemere guhamagara. Yego, ntuzaza ushaka ko hari umuntu utaguhamagara, uzajya ukanira kode izazigufasha. Okay, noneho kugira ngo kuri TikTok baguhembe ugomba kuba ufite abafollowers 1000 cyangwa abafollowers 1010, kimwe muri ibyo ngibyo. Nako ibyo ngibyo iyo ufite abafollowers 1000, dore uburyo uba wemerewe kujya live. Wemerewe kujya live ahangaha, wemerewe kujya live ahangaha. Yego, wemerewe kujya live
okay, wemere kujya live. Ikindi kintu nanone uzakora iyo ufite aba followers igihumbi, wemere kujya live TikTok yarangiza ikajya iguha amafaranga. None ikindi kintu nanone uzaba wemereye iyo ufite aba followers igihumbi, ni uburyo ushobora kuba wabona amafaranga. Nk'urugero, iyo ugiye kuri live abantu bakaguha amagift, ariko ngiye kuri live ahantu kandeba ko hari abantu na friends baba bari live, aka kanya mwereke ko okay, aba bose bari live, ngiye kuri live yandera. Okay, katurebe nk'iyi wenda ya Emi Bishop. Hatari okay, urabona ko uwo bita Bizimana agahita yimanukira nane nyine apizawe zirimo yamaze. Iyo uje kuri live bakaguha gift, dore ahantu uza kuzibonera. Uraza hano ku dukone dutatu, wangiza ukaza hano handitse ngo balance, ukayikanda. Wamara kuyikandaho ugahita uza ahangaha, niho ubonera amafaranga ufiteho. Urabona nkanjye mfiteho amafaranga 40 yonyine. Noneho iyo ushaka kugira ngo ujye ubona amafaranga yo gutanga, uhereze abantu amagifti, ushaka kugura amakoyini, byose nshaka kubikwereka byose. Ushobora guhita handitse ngo ke ufate coin, ahangaha handitse ngo get, ukayikandaho. Wamara kuyikandaho, kugira ngo n'amafaranga yo kuri TikTok yabikure, byibura ugomba kuba ufite amadolari 100 ahangaha kuri inuza yawe. Yego, ahangaha wemere kugura amakoyini, yego ayo ushaka. Wenda nk'amakoyini 300 urishyura, dore urishyura ayangaya. Amakoyini 450 wishyura amadolari 5 n'ibice. Amakoyini yose nayo wagura. Noneho aya yose wenda kuvuga ngo ngiye kugura ayangaya, iyo wakanzeho ahangaha kugira ngo uyigure, ugomba kuba ufite iyo bita credit card. Ego, ugomba kuba uyifite. Iyo uyifite byakorera kugura amakoyini. Ubwo iyo uyafite, ubwo uba wemerewe gutanga gift. Iyo yaguze ahita aza ahangaha kuri balance. Yamara kuza kuri balance, ukaba wemerewe kujya hereza abantu ma gift. Noneho kugira ngo ubikura no mafaranga ahangaha kugira ngo uyakandaho, urabona ko nganze hano ku mafaranga. Noneho ugikana hano ku mafaranga, bakugeza ahangaha, bakugeza wenda bakubwira ngo wayabonye gutya, ngo wari uri kuri live, dore nk'ahangaha kugira ngo mbona ari bamaye 0.01 live reward bamenye ngiri nyine. Barambwira ngo kugira ngo nkore withdraw, barambwira ngo limit ayo najya munsi ni amadolari 100. Wayabonye ahangaha, ayo nemere kujya munsi nyine, ayo natajya munsi ngiye kubikura. Yego, ugomba kuba ufite byibura amadolari 100. Urabona amadolari guhera ku 100 kuzamura wayabikura bigakunda rwose. Guhera ku madolari 100 wayabikura bigakunda. Okay, ikindi kintu iyo ugiye kubikura ukanana handitse ngo withdraw, wamara kwakanda withdraw, noneho bakakubwira ngo yes, video yatinze we muri hangana n'ukuri, video yatinze. Ahangaha uhita ushyiramo ngo add payment, ukakanda. Ukanza handitse ngo add payment, ubwo ugiye gushyiramo nuza yawe yo kubikurirwaho. Katurebe ahangaha add payment. Buri hangana network zageze kugera gake, sinzi impamvu uyu munsi zagiye gake, ariko video ko mbonitsinze wazaba kure igice cya kabiri. Okay, ahangaha ikintu wemerewe gukoresha ni PayPal. Okay, ikintu ugiye kubakorera ni uburyo mwafunguramo PayPal kugira ngo mujye mubasha kubona no mafaranga. Urumva noneho hari umuntu ujya kuri live akakura nk'amadolari 500 umunsi umwe kuva mu gitondo kujya nka saa sita cyangwa nimugoroba, akakura amadolari 500 agahita yabikura. Kuko kuyabikura ifite amadolari 100, wemeye kuyabikura kuyazana kuri PayPal. Ugahita uyashyira kuri mobile money, biba byoroshye cyane. Nibyo ngibyo, ndabakunda cyane. Nitwa Mwesige David. Nanze ko video itinda, ibindi byose muzajyaho mukabona birabagoye nyine, mukabona siri gusobanuka neza, kuko nagiye mvuga video nihuta. Wowe ino video ifite nk'ibice 3 umuntu wakaho ukoramo ibintu. Ariko ndagusabye kugira ngo ukane subscribe, like and share, numara
ukagera ahantu ufite ikibazo uzampamagare cyangwa unyandikiye kuri WhatsApp 0780 084 13 23 cyangwa 0780 49 62 937. Izo nimero zose mvuze ziba kuri WhatsApp, ndagusabye kugira ngo uzampamagare cyangwa unyandikire, nzabigufashamo. Urakoze cyane. Worthy is your name. Nubwo waba uvuga indimi z'abamarayika. Good day, mugire umunsi mwiza. Ndabakunda cyane, nitwa Mwesige David. Yego.